ndagira ngo mvuge nihuta kugira ngo sigire umwanya ukuza gusangira ijambo kuko nabyo birateganijwe. Inyigisho y'uyu mugoroba ni inyigisho yagombye gukurura umuntu wese w'umujene. Iravuga ngo banze musubirizeho publicité bari batanze uko imeze kuko nayishyize mu kinyarwanda cyanjye. A cure for a wounded and desperate life. Suko byari byanditse ra a cure for a wounded and desperate life. Umuti ubuzima bukomeretse kandi bwihebye. Amen. Kuko buriya niba hari igihe kijya kigorana cyane ni igihe cy'urubyiruko, kubera yuko niho hantu umuntu akomerekera kandi agakomeretswa n'ibintu byinshi, kandi naho hantu umuntu yihewe bitari ngombwa. Kuko iyo umuntu akiri mutoya yibaza ibibazo byinshi, ariko nkanjye ndindi, ariko nkanjye nzaba iki? Ese buriya nanjye hari igihe nzaba nicaye ndi iwanjye? Se buriya hari igihe nanjye nzagira urwanjye rugo, nkagira inzu, nkagira imodoka? Hari igihe nzaba mfite umwana mpamagara nkamwita uwanjye? Hari ibibazo byinshi iyo umuntu ari mutoya aba yibaza, kandi Satani nawe yigira hino akaguha ibisubizo. Kandi kenshi ibisubizo Satani azaguha, no Satani naguha igisubizo nshobora kukubwira uko uzumva umeze, uzihewe. Kuko iyo ari Satani ugushubije akumvisha ko kuri wowe bitazashoboka, akubwira ati ibyo ari byose wowe nta n'ibyiringiro bihari. Icyambere, nta anko ugira ukomeye, so nta kazi uzabona. Sinzi umuntu wabeshya abantu yuko abantu babona akazi ariko bafite ba anko na ba ansi n'abandi bantu ngo bazwe. Akubwira ati we nta kazi uzigira ubona, nta muntu ugira, ukiheba. Ukagenda ugahagarara mu ndorerwamo ukireba, ukabona amatwi yawe arabanguye. Akubwira ati nta n'umuntu uzagukunda, ntuzigera urongorwa cyangwa ntuzanarongora. Kandi buri ugiye ukitegereza ukareba abantu bafite amatwi nk'ayawe ni benshi bafite abagore n'abandi bafite abagabo. Ariko kuko Satani arakwihererana, akubwira ati reba nawe ukuteye, uranananutse, nta nataye ufite, nta n'uzakureba. Kandi witegereje hari hanze wabona abagore bangana nawe bafite abagabo. Ndabeshya? Ubundi akaza akakubwira ikintu kibabaje nuko Satani waba uri mutoya arakwihebesha, waba uri munini arakwihebesha, n'ubu uri muremure azakwihebesha, n'ubu uri mugufi azakwihebesha. Ndabeshya? Umuremure cyane araza akakubwira ati ntabwo ujya ubona iyo abantu bakureba babona ureshya n'igitonyanga cyo kuzuba ukajya ugenda wihese. Waba uri mugufi ukagerageza kwema ngo ube muremure bikanga, ukisunga inkweto ndende kandi nagukumva uri mugufi. Buri muntu wese Satani aramukomeretsa kandi akamwihebesha, kuko niwo muri mashinzwe. Ashinzwe kukwereka ukuntu Imana yibeshye kurema, ashinzwe kukwereka ko yibeshye uvukira aho wavukiye, ashinzwe kukwereka ko nta byiringiro ufite kuko wowe uri hopeless. Noneho bakavuga ngo a cure for a wounded and hopeless life, desperate life. Umuti w'ubuzima bukomeretse kandi bwihebye. Iyi si tuvukiramo twese burya tuwe n'inkomere. Twese turi inkomere. Itandukaniro ni uburyo ucunga ibikomere byawe. Kuko hari umubyeyi, uyu mubyeyi wa Mefibosheti iteka ryose njye niba ari gusenga, nyina wa Mefibosheti yari ari hehe? Ese uyu mwana ko yari afite origin nziza kuki batamwitayeho? Ariko kubera ubwoba n'igihunga amugara ibirenge. Hari benshi bamugaye mu itero, hari benshi bakomeretse batazi n'icyabakomerekeje. Ariko niyo wamara kuba mukuru, hari aho uzamugara. Uyu Mefibosheti yamugaye kuko bamuteruye nabi, arabacika yikubita hasi. Hari n'abandi ababyeyi bateruye nabi, kubera negligence ukura nabi, ukaba mu rugo papa wawe ari umusinzi, ntashobore kugushyira mu ishuri, bikakwima amahirwe abandi bari bafite
ukiga mu ishuri uri umuhanga, ukabona abo warushaga baratsinda, abandi ndetse watsinda ntiwimuke, watsinda ntujye segonderi. Kubera iki? Kubera yuko papa wawe yari negligent, yaguteruye nabi, ugakomereka, ukamugabira ibirenge. Ukajya ubona abandi bagenda bihuta, wowe ugenda buhoro. Ukajya ubona abandi bageze kure, wowe warasigaye inyuma. Kubera iki? Baguteruye nabi. Ukamugara, ukababara, ugakomereka. Hari abandi uzikubita hasi baguteruye neza ariko barangaye rwose. Hari ababyeyi barera abana neza, akamuha ibyo yagombaga kumuha byose, ariko ntamuha indangagaciro zituma agira ubuzima bumeze neza. Uyu mujyi wuzuyemo abana bameze batyo. Njya mbabwira hano, hari igihe nigeze kugenda ari mu gitondo ngiye kwinanurira imitsi y'ubusaza, nsanga abasore beza n'abakobwa beza bari kuri iriya simba y'imbere ya parliament, basinze mu gitondo saa 11. Ndahagarara ndabareba, amarira aza mu maso. Ndavuga nti aba bana uwabateruye yabateruye nabi. Bamuhaye amafaranga ariko ntibamuha indangagaciro zo gucunga amafaranga. Ndabaza nawe ushishesha, ubu ngubu mu gitondo nk'iki saa 11 mwanyoye murimo muranywa, ubu nimwe tuzasigira iki gihugu? Mwana umwe aramubwira ngo pastor, ngo nuko bimeze, nuko bimeze. Ubu mwebwe niyo twakibasigira hari icyo mwakimarira. Noneho nkora ikosa rimwe, mbabaza ikibazo, ndavuga nti nk'ubu ababyeyi banyu iyo babonye bavuga iki? Umwana mwasubiza ikintu cyatumye mpita mfunga umunwa ndagenda. Arabwira ngo do they care, ngo wibwira ko babyitayeho. Hari abana bameze nka za zindi zizimiza zikicyura kuko parents don't care. Icyo bakoze baguhaye amafaranga, baguteruye neza, ariko ntibaguhaye indangagaciro zizatuma ugera kure. They don't care. Ukamugara ibirenge aho abandi bazagera, ugasanga umwana wavukiye muri family nziza, iwabo batuye Nyarutarama, iwabo batuye Kagugu, iwabo batuye muri Vision, ari iwawa kuko bamuteruye nabi. Ibyo mvuga se ntimubizi? Hari abandi batakomeretse ari batoya, kuko turakomereka tukarinda dusaza tugikomereka. N'ubu mungana mutya, ubu rero mugeze mu gihe cyo gukomereka. Bazakudropa, umuntu azaguterura akubyinirire, akubwira ukuntu uri igitangaza, akubwira ukuntu uri mutabonwa, akubwira ukuntu uri umucyo we, akubwira ukuntu umutima wawe utwaye, akubwira ukuntu wawushyize mu isakoshi ukawugendana, akubwire ko nta wundi ubaho uretse wowe, ko ndetse ibyo byarangiye. Agushyire mu birere, numara kuzamuka kudrope umugara ibirenge. Biba ku bahungu, biba no ku bakobwa, kuko hari uzaguterura nakugeza hejuru, abona undi akurekure, najya gusama undi wowe usigare wamugaye ibirenge. Ikizatandukanya abo bantu babiri, umwe azamugara ibirenge, undi azakomeza agende bitewe n'ukuntu uzabifata. Bitewe n'ukuntu uzabifata uzamugara, bitewe n'ukuntu uzabifata uzakomeza ugende. Niwo amahitamo nayawe. Hari benshi bazaterura, umva mujye mwitonda nibaguterura. Erega burya no mu buzima busanzwe nkatwe tugeze muri iyi myaka, isi niguterura ikagushyira hejuru, ujye witonda, ishobora kubona undi ruhande rwawe ikakurekura ukamugara ibirenge. Banyibagiwe, batanze promotion ye ntibamvuga bamaze. Uzamugara bitewe n'uko uzabifata, kuko bamwe bazamugara ibirenge baguma aho baguye, abandi bahagurike bakomeze bagende. Buri kintu cyose kizakubaho niwo ufite destiny yawe mu biganza byawe. Muranyumva neza? Umuhungu nakuzamura yakugeza hejuru akakurekura, uzamubwira uti ntabwo Imana yaremye wowe wenyine, uzakomeza ugende, kuko imbere uzahasanga undi. Umukobwa nakureka ntabwo ubuzima bwawe buzaba burangiye. Twese rega baratudorobye.
ahubwo ikibazo nuko tutajya tubibabwira. Ntabwo tujya tubibabwira. Ubwo ndabwira abahungu ko ngese nigeze mba umukobwa, twese baratudoropye. Yewe twuzuye bwa mbere naramuherekeje yarongo mutahira ubukwe hanyuma nkomeza urugendo, ariko uyu munsi ntacyo mbaye. Uzi umuntu wifata agakura yumva ari intumbi y'imbwa. Umva, nukura wumva uri umusega, nukura wita intumbi y'imbwa, ubukene buzakugira intumbi y'imbwa, niba kudropa uzaba intumbi y'imbwa, niba guseka uzaba intumbi y'imbwa, niba kwibagirwa uzaba intumbi y'imbwa, ariko nubyihorera Imana izagusama ikwicaze ku meza yayo. Haleluya. Rero abantu bavugira mu mfunganwa ugasanga kandi ugasanga nawe niko atekereza, ugasanga yavukiye mu mfunganwa nawe avuka afunganye, usanga ari ifunga cyane, ahora akantu gatoya kamukoze batukarabaye, yarongorwa tubuse nzabyara, yabyara tubuse nzakuza bazandogera, iteka ryose agahora yiteguye ko ikiba ari cyo kizamubaho, kuko nta byiza yigeze abona. Ariko ya bese yaravuze ati no, nta byiza nigeze mbona, ariko ngiye kubibona, ndabyisabira icyamukamba umugisha ukagura imbago zanjye. Haleluya. Ukuboko kwawe kukabana nanjye ukajya undinda ibibi ngo bye kumbabaza. Umva rero ikintu nkunda ngo nuko Uwiteka Imana imuha ibyo yasabye. Ask big, think big, dream big, pray big. Sengera ibintu byagutse, utekereza ibintu byagutse, kuko aho watangiriye siho hagena aho uzarangiriza. Aho uzarangiriza hagenwa n'uburyo utekereza. Aho uzarangiriza hagenwa n'ubunini bw'Imana yawe. Aho uzarangiriza hagenwa no guhamagara iyo Mana ukayizana mu mateka yawe. Ask big, dream big, think big and act. Hari ikintu umugabo umwe yabivuze neza, aravuga ngo think big, jya utekereza ibyagutse. Dream big, ujya urota ibyagutse. Pray big, ujya usenga ibyagutse. And God will do big for you. Imana nayo izagukorera ibyagutse. Mwambwiye ngo amen. Ariko Yabesi yarabikoze, icyavuyemo n'iki? Namba icyambere baratubwira ngo Uwiteka amuha ibyo yasabye. Icyakabiri cyavuyemo n'iki? Ngo yashaje arusha bene se icyubahiro. Product of prayer. Ariko buriya ntabwo Yabesi ari umusaruro w'amasengesho. Yabesi ni umusaruro w'imitekerereze mishya. Guhindura imitekerereze. Ndenda kukubwira kuri uyu mugoroba, niba nawe wajyaga wibona nka Mefibosheti ukubona uri intumbi y'imbwa, iri joro uhindura imitekerereze, uvuge mwumva, aho navukiye siho nzarangiriza, aho natangiriye siho hazagena aho nzarangiriza. Uyu munsi ndahindurirwa amateka. Hari tipe y'abantu nihanganira, ariko hari umuntu mwicarana mu minota 5 kumva nta kintu na kimwe kizima yivugaho, nta n'ikiza ategereje. Yambabwira hari igihe nigeze kujya ahantu iriya za Karongi, oya ni muri Nyamasheke, ahantu hitwa Gihombo. Abana baririmba ikorasi nziza iryoshye kabisa, ariko icyo ntemeranije nayo ni amagambo baririmba bavuga ngo nta kiza tuzabonera muri iyi si. Ndabareba, abantu b'abajene bangana nkamwe mwaririmba ngo nta kiza muzabonera muri iyi si. Ntabwo giye mbishyigikiye. Muri iyi si muzahabonera ibyiza. Abahungu muzahabonera abagore, abakobwa muzahabonera abagabo. Iyi si muzayubakamo amazu, iyi si muzayikoreramo amafaranga muyabone, iyi si muzayikuguriramo imodoka, iyi si muzayinezererwamo, iyi si muzayiryoherwamo. Biterwa n'uburyo utekereza. Ntuzigere uririmba indirimbo y'agahinda mu isi y'ubuto. Bazakudropa pe, kukubenga cyo bazakubenga. Umuhungu azaguhemukira, akuririmbire rwose, akubyinirire, numara kumwemera akudrope kuko yabonye undi ruhande rwawe. Uzamubwira uti ubwo ntiwari umwiriye. Kuko ntuzarebe, umva, reka mbibwira abakobwa mwicaye mu hano, ntuzarebe umuhungu uko ahagaze uyu munsi, kuko ntabwo uzi uko azaba ahagaze ejo. Uko ahagaze uyu munsi icyakora uzumva uko atekereza. Yewe n'abakobwa banjye njye mbibabwira nkawe, ni yewe nuza n'umuhungu niyo yaza yambaye kamambiri, I don't mind. I don't mind uko aje yambaye, I mind uko atekereza. Kuko hari umuntu wambaye kamambiri uyu munsi, ejo uzaba agendesha indege.
hari umuntu utagira n'ipantaro uyu munsi, ejo uzaba yujuje za estate kubera uko atekereza. Kuko utekereza nicyo kikugena, kandi ntuzihutire guca imanza. Na Mefibosheti yabaye Rodebari kwa Makiri. Umunsi umwe Dawidi yibuka yuko Yonatani yari inshuti yaramuzamura, amusubiza n'ibikingi bya sekuru. Uwabenze Mefibosheti kubera ko yacumbagiraga, agomba kuba yaraciye iminsi akavuga ngo yo urabona disi, ngo Mefibosheti asigaye afite ibikingi, ngo asigaye asangira n'umwami, ngo asigaye afite n'igare. Yamubenze hakiri kare kuko ntiyarazi aho Imana irimo kumujyana. Cyakora nujya gushaka umugabo cyangwa umugore ujye ubanza ubaza Imana, kuko niza aho irimo kumujyana. Ariko nkubwire wowe aho wavuye ntihakwihebeshe, kuko dufite Imana. Imana ibaha umugisha. Ngewe buriya kambaho ubuhamya butoya, hanyuma iminota mikeya baze kongeraho nk'icumi tu nsubiza ibibazo. Ngewe hari ibintu bibiri byambereyeho rimwe. Ndangiza universite, nabanje kuba umwarimu muri universite, kandi nari proud of myself. Uzi ko ufite imyaka 24 wigisha muri universite, nabonye na buruse yo kujya kwiga muri Amerika. Imigisha yose yari yaziye rimwe. Yari afere gusa yo kwiga gukora umwaka umwe nkahita njya kwiga. Narabaraga nkavuga ngo mfite imyaka 29 nzaba na baserokoru, nzaba n'umu PhD holder made in USA w'umunyarwanda. Nta nibyo kuguma muri Amerika ntabyo nari mfite mu mutwe. Ntabwo ngiye njya ntekereza kuba mu mahanga, nkunda u Rwanda. Umwaka urangiye mbona barandurubye akapapuro ka A4 kaje muri envelope ibi very cheap, zazindi za airmail zifite uturongo tw'umutuku n'ubururu hejuru. Ndagafungura, harimo message ngufi cyane ngo kubera impamvu za leta, pour des raisons d'état, tu n'es plus à la faculté de l'Université nationale du Rwanda, tu as été redéployé à l'école secondaire. Umurongo umwe, sentence imwe gusa irangiza ubuzima bwanjye. Nicarira urindo ndiheba, as if that wasn't bad enough. Nkaho ibyo bitari bihagije, n'umukobwa twuzuraga randoropa. Finished. Ntangira kuririmba iryo mbonye bahungu, ariko ngiye kumva numva ijwi rinturutse inyuma rirambwira ngo how are you, ntamu finished. Yesu arambwira ngo ya just beginning life. Ndahindukira mbona Yesu, ndakizwa, hanyuma byose abihindura byiza. Biro nagira ngo mbaremo umutima. Ubwo umwami Yesu agukunda, hari umunsi uzumva kubwira ngo zamuka twicarane, kuko destiny yawe ntabwo igenwa n'abantu. Uzakudoropa uzamusezera amahoro, hanyuma utumbire Yesu. Ntuzanemere kuvunika ibirenge, ntuzanemere kuba paralyzed. Move on. Jesus is alive. Imana ibahe umugisha.